Waba noneho wisengira nk'umugabo, nkajya mfotora abantu batandukanye, nkuzanira amafaranga, nawe wishyire mu bindi. Tuba dufite uburyo twabyumvikana. Kangufate akawayidi noneho, mbanza ngufate akawayidi turebe. Gutya? Kamanza ngufate akawayidi turebe. Oh my God. Okay. Wayibonye? Ngo kamanza nyihanagure frame yayo. Ko mba mbona abandi Ngufate babereye. Agaclose-up rwose atarebe. Gira gutya, kamfate focus. Ntubyutse mudugudu, wirinde ko mudugudu ibyuka. Erega nawe watumye nkwegera. Bo aha noneho ni mu maso, ahandi kwa filima neza, bacameraman baragwira. Nijye uzaba muri Kigali tona nza gufata ifoto, humura. Amateraniro y'igita. Ahubwo ibintu by'inda ntazi ikiganiro. I don't want peace. Ubu urakora. Imana Uretse gatoya ariko. Nawe gisambo numvisha hano, Imana yo mu ijuru ishimwe, urakora iki aha hantu? Waje nkagiye gusobanurira Unsobanurira kugira ngo iki? bumve. Unsobanurira iki? Kwanza mbere na mbere witwa nde? Oh my God. Banza wumve, banza Numva iki se? Banza wumve hano. Numva iki hano? Ngende umukamizi wakamijije, ninjye ufotora ntibagarure, na perezida ndamufotora. Niwe wantwara inkweto ejo bundi? No, njyewe se njyewe Si wowe wanyibye amasogisi? Nabuze ibyo nambara se njyewe? Dore nkwereke iyi igira dore Unyereke iki? iyi ngiyi Unyereke iki? igira HD. Sohoka kiri mbiri mbiri. Ni mwebwe muteje ikibazo muri uyu mudugudu, ariko ndaza guhangana namwe, muraza kumva. Ntabwo ubwo se numva Cyagerayo. Bazapositinga iki? Ukomeze n'ubugufi. Ubwo ngubwo uzihangana. Ni inkweto zitambitse, nta soni. Ufotore iyo ndi bugurishe. Kandi shaho urambona mbe n'umutwe giwe. Ntabwo ndabona bamupositinga. Wabonye ko nambaye ikote, noneho wagira ngo ni ikibazo, bazita ikibazo. Hari n'agafaranga ufite ra? Ufite n'agafaranga ufite kubera ukuntu wambaye neza uyu munsi, ngo kuri aho uri kiri kunywa. Twagiye tugende. Reka amazina aravuga wagira ngo twararanye. Njyewe naravuze ngo kuva na kera buriya nkivuze, ariko sinzisondeka ku kintu cyitwa umugore, ntabwo ushobora kwisondeka. Navuga ngo nzashaka umugore, sinzahagira kureshya gutya nk'igice ngo nshake n'umugore mugufi. Are you sure, Emmanuel? Igice. Oya. Uzongera kunanya n'igice. Oya, wowe impamvu mbivuze, oya, ugira icyo kibazo, ntabwo ni igice, reka ushobora kuba muremure kuko nawe uri muremure. Nusaba tutareshya. Ureshya. What? Nta kintu intwara abantu basigaye barambwira kandi atari umugore mukwiye, baraba barangurirayo impamvu birirwa barungurunga kuri iki gipangu aho ujya kuko cya gikosi cyawe cyitwa Nairobi. Ufungura, ariko ujya umenya gutanga keya. Umva nyine, maze mubaze, cya gikosi cyitwa Nairobi gikwiye gitera ibazi kikayihegera Nairobi. Jesus is Nairobi. Lord. Fara ntabwo ureba. Ntabwo yaguhana. Genda hakurya, ntabwo nagiye gusenga koko, ngwino. Nairobi. Muzajya utubana nshumura gusa. Nairobi, Nairobi nyakurobe hano kama. Ariko igihe twaguhamagaye ko utari waje. Kinabikubwiye gushaka abakozi bangana gutya, ubu rero nagira ubu ngubu koko aha. Genda seta ibirenge. Jya wihuta, ngende majye gusenga. Reba no gutera ipasi ukayitera impenge. Ureba ukuntu bateye ipantaro y'umugabo wanjye ipasi, ni uko batera ipasi. Ubu wikaraga, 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 wagiye gutera imyenda uhiri ufite uri mu busore ari inyuma, ah. Mureke, turi gukererwa, tujye kwirira inkoko. Uzi ko mbacumuze ngiye gusenga wowe. Kinga hano. Usange wisubiyeho. Ndisubira. Kandi mugire amateraniro meza. Cyakora ngiye kwisana nkashya. Ahantu se ko hakinguye? Turashize none data. Usibye wenda abantu bagenda aho n'abantu baba batarabisobanukirwa, njye maze kubibona hasi ndashaka isura iba yita Amaboko se Gira gutya. amufashe hasi. Bisa nk'uzamuka gutya, iyo ni iyi ngiyi bayita Turashize none. Noneho usa nk'umanuka gake gakeya, ndashaka isura, reka manuka manuka, eh. Iyi Nta ngiyi bwoba bayita ufite, nta bwoba ufite. Postinga na perezida akayireba. N'akaboko nkamanuka. Noneho ndamubwira hasi kugira ngo twite igarantubi zikagera nyababyeyi eshatu. Cyakora iriya ya gatatu y'ibi hantu hatagaragara, ariko yo nayo nayifotora nkayikwereka. No noneho sura nka gutyo uhagaze, urabona ayo mata yawe uburyo atazi ubwiza wagira ni indabo nyaburanga z'u Rwanda. Nazifotora nkazirema, nkazongeramo umunyu, urumva, nkashyiramo magi, nkakaraga, nkavangamo utukaroti, ukareba noneho Uraba ukareba. uri gukaranga ariko. Eh? Ibintu bijemo n'amakara. Urugero wimbere nka ba bandi bo, iyo nzobe nayo nkayifinyura, icyo bita finyuresi. Bo nk'urugero urabona, buretse gatoya, buretse gato. Ndetse iki? Buretse gato nkwereke sample. Reba nka kiriya gicu. Umutekano. Wakibonye nka kiriya gicu, burya mba ngifotoye. Njye ni professionnel, nabanza nkanagukubita akambere ukareba ta. None se ikikuzanye kuri iki gipangu ni iki? Ntabwo uvuga n'itegere mutari, njyewe nikomereza. Umuhanda mwiza. Hano ntabwo twifotoza twebwe. Oya, noneho reka nkwereke, sibyo? I want problems always. Atatu ya mbere. Atatu ya mbere. Noneho wowe nuyahakana, nubona atari meza umbwire ngo si meza. Ntabwo Ihanagure hano. ntabwo ndi kubibona. Banza wihanagure. Oya, ariko N'iyo sura yawe hari ukuntu mfite ukuntu nyirema. Kuba iyo ujya hariya muri nesi karandiriye, bahita karandiriye, bahita sécurité, yandi bamanika mu nzu. Umva cameraman, Eh. njyewe rimwe nigeze kwifotoza, umucameraman aza yanciye igice cy'isura kimwe. Ubwo urumva Reka da. nakwizera nese ko wamfotora Abo ngabo ni ba soti, ni bariya Kandi reba, nkeneye yuko- bariya ntabwo bafotora, abo ndabazi. Umva Abo se, ndabazi. njyewe masample y'ifoto wenda imwe nakwizera yuko wampa agafoto neza ku buryo Ngo hari ahantu heza hano mu gipangu nakuraburira tukareba. Hari akajardin hari haruguru. Erega noneho reka nkwereka n'ikimenyimenya, ako kajardin koko turaje tukajyemo, ariko mba ngira ngo mbanze ngo confirme. Sister, ajya witwa nde? Okay, Karire Kinyana, umutaka ngutembe sasa. Dore rero, buriya uzi ko njye nafatiye perezida. Perezida wahe? Perezida. Perezida wahe? Uyu nguyu w'abanyonzi wirirwa uyoboye Nese koperative perezida y'abanyonzi. Perezida w'abanyonzi ndamuzi, nyereka ndebe hanyuma. Yitwa Jean Claude, simuzi se? Yitwa Jean Claude. Naramufashe, nzamubaza amafoto ukuntu yaje ameze, mfotora abaminisitiri, mfotora abamotari bose, ndavangavanga tugira nkwereke. Nizere ko bizaca. Noneho ibi binyabiziga, buretse kanza nkwereke, njyewe ngufotere maze urebe ngo harashe. Reka nkuzane agatebe. Kambe nsetinga none. Bawicaye ntabwo yaransigiye ngo uretse. Utamo shyiramo uze nkwereke. Ndaje, ndaje. Shyiramo uduzitiro dufatika nkwereke. Bo kambe nsetinga nanjye muri gusetinge, tugire turebe ko twagira, kandi nubwo rwose wagira tukagira ntabi mboka turebera. Shyira muri frame. Capital page tayari. Iyi ngiyi ifatira n'ibifika bya rura rwose. Katurebe, banguka banguka. Ariko rero ya mukobwa se buriya ntitwagira ubundi buriya ko mbona afite ku ujya by'amafoto nabyo erega buriya baca umugani mu Kinyarwanda ngo imikino ivamo iki? Okay, urakoze cyane mbo. Iyi ngiyi iramufata. Mbambambasi, ngwino ngwino ngwino. Ariko buretse gato, ibi bikwita rero by'abamwambwa bari birebire. Igira hino nkwereke, hano nkwereke. Kandi usetinga buri kimwe se. Reka nkwambike, reka nkwambike. Reka wowe wikigora, wowe ntuzigore n'undi munsi byo. Erega ntabwo ari ibyanjye. Mana data, ni gutya. Mwana abonye abizirika nanjye. Oya humura, njyewe se reka nkubwire, ndi umudizayina is for official. Nyamara wa muntu umenya ari special da. Njyewe maze nacuruza inkweto no mu Bugande aho bita Kambikopere. aho bita ntuza wabibonye zana nuko. Abanyacyaro ndapfa. Noneho uzi njyewe uzi abantu nambikaga inkweto ahantu zabaga zigera, nambitse ba bandi b'abanyakenya baba bafite inkweto zizamuka zikaza zigafatamo hano. Ku buryo ngenda nzinga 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 zigafata hano zikagera aha ngaha neza. Naho habaga harimo ubushumba. Ngewe sha, ngewe uranyitiranya ntabwo nzi, ntabwo noneho ndaje ngo ufate arifata. Iyi ni imyenda ya mabuja. Iyi ahubwo ayisanzemo noneho yamfunira inkweto. Hoya wamubwiye turi kwifotoza. Aha, Kandi mbese mfite mabuja w'umushinzi. Kandi umuntu uri kugufotora ni sheri wawe, ugira ngo nyine ukamubeshya, hari igihe rega ibintu ubeshya birangira bibaye ukuri. Oya sha, wamuze Ese ntabwo twakumvikana tukajya iyi ni akazi nk'ubu ngubu bitatu byawe bikuvuyemo. Ariko urafunze, hari agapositeri numvaga nafata. Ego, none yifunze kimwe nawe ifunze kimwe n'indi. Ariko iyi niyo sitire igezweho. Uretse uretse gatoya nakwambitse mu Cyongereza kandi Kinyarwanda ni ngombwa mvuga ati kanambikire mu Kinyarwanda. Gira batya. Nyamara naba umusirimu. Waba umusirimu noneho wisingira nk'umugabo nkajya mfotora abantu batandukanye nkuzanira amafaranga nawe wishyira mu bindi. Tuba dufite uburyo twabyumvikana. Kangufate akawayidi noneho, kamubanza ngufate akawayidi turebe. Gutya. Kamanza ngufate akawayidi turebe. Oh my God. Wayibonye? Ngo kamanze nyihanagure furemu yayo. Mba mbona abandi Ngufate agakorozapu, agakorozapu kayo. Ariko abakamera ntabwo bafotora gutyo, nawe bafotora bahagaze. Aha ngaha mba ngufotora amariri amariri. Ya yindi nzashyira ahari no ku Itonde itonde gatoya nkwereke agakorozapu kayo kari kafungutse. Niyo mpamvu itagaragaye. Bo gira gutya uretse gatoya. Ndagwa wa mugabo. Gira gutya urumva kariya kaguru gasubiza inyuma. Guma gutyo gutyo ego. Urashize none. Guma gutyo guma gutyo. Mwereke akantu ngafite. Guma gutyo manura hakurya akaboko. Kangufate buretse maze ngufata guma gutyo guma gutyo noneho ngufate akawayidi ko ku gutwi ugira gutya gira gutya. Humura humura niko bakameramani dukora. Urabona rero, urabona nk'iyi ngiyi urayibona urayibona mba noneho garagaza iyo iya Instagram, garagaza iya Instagram nkwereke. Hahandi mugira gutya. I want problems always. Ukigira gutya. Gutya. Iyo kuri Instagram sha. None se ariko nawe uzabure. Buretse gato. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Nawe uzabure. Unama, unama, unama. Ndashaka kugufata agakora zapu. Unama. Ese urabona iyo foto itazamuraho? Aho si umukobwa ni nyabakira. Igira hino ngufate iyifatanya n'isura bayita Instagram. Ubwo se sinakinza abantu we. Ngwino nkwereke. Mujye mumenya gusirimuka. Ntabwo bufite. Wayibonye? Uri kuyibona? Iyi ngiyi rero uyishyira kuri Instagram. N'ubundi iyi foto yitwa Instagram. Instagram reka ntayizi. Ntayo uzi nyine iyi foto niko yitwa. Iyi nayo iyo uyipositinze kuri Instagram, urumva n'umuntu ushobora kuyibona ari muri Amerika, he mu Burayi, ahita avuga ati uriya mukobwa ni uwafashe. Ubu rero ngiye kugufotora Facebook. Bo, Umva ngiye kugufotora bita Facebook. Wihangana ninjye mu kameramani, sibyo? Ngiye icara aho ngaho nkwereke. Njye bayita Instagram. Reka ndi mugufi. Igira gutyo, gira gutyo. Iyi bayita Facebook. Sawa. Facebook. Nawe. Reba gutya. Garura. Yego. Ibere ryawe ntushyire ku ruhande. Ese ibere rirajya. Ishyire ku ruhande. Andi butanduke. Wayibonye? Ariko nko Wayibonye iyo bita Facebook? Noneho ubu iyo wari wambaye nk'akajipo nibwo byari kugaragara neza. Wayibonye? Nagiye mbona babishyira ahantu bapfuye ifoto nyine ikagenda. Urabona imeze ariko uri kuyibona. Iyo umaze Ubu noneho ngiye kugufotora iyo bita twita. Ngwino hagarara ngaha aha ngaha. Twita kandi ntukagire isoni. Buriya twita noneho pfukama pfukama nkwereke. Uhindukira hindukira. Ngwino iyi ni twita. Njye kugufata ngwino ngwino ntaco. Igira ruguru ndashaka isura. Ndashaka isura. Ego. Iba yita amaboko asa Gira gutya. n'ufashe hasi. Isa nk'uzamuka gutya. Iyo ni iyi ngiyi bayita twita kandi. Noneho usa nk'umanuka gake gakeya. Ndashaka isura reka. Manuka manuka. Ntabwo bufite, ntabwo bufite. Postinga na perezida Kayibera. N'akaboko nkamanuka. Noneho usa nk'ugira hasi kugira ngo twite igaragare. Reka ngufatane mu maso, ndashaka isura yo mu maso. Yo mu maso, gira gutya isura. Gutya gake. Manuka nka gutya. Ndi gushaka kugira guhashyira akamenyetso kugira ngo mfotore neza. Gira aho ngaho nahabona. Gatoya. Aha ni mu maso. Rerembura, rerembura, rerembura. Iyi ngiyi n'uwuyibonye wese ahita yumva nawe ashatse ko nyimufotora. Ngwino mu maso se. Ubu ngubu mba ndi gufata iyo wita focus. No mu gihe ndi gufata focus, wowe noneho uba winjira ntaco. Ikonsantere, ikonsantere. Gira gutya. Kamfate focus. Ntubyutse mudugudu, wirinde ko mudugudu ibyuka. Erega nawe watumye nkwegera. Bo, aha noneho ni mu maso, aha ngaha ndi kuhafilima neza. Abakameramani baragwira, nijye uzaba muri Kigali tora nza gufata ifoto. Humura. Amateraniro y'igita. Aho ibintu by'inda. Hasi ikiganiro. Fokasi, kuvuye muri fokasi. Uri mu cyaro wakaguye. Ah, bosi. Bosi bera. Ndagufatariye. Waje gukora ikintu ko waza waje kuri uko kuri. Guma gutya, guma gutya, guma gutya. Uri mu bicyaro ndakubaza uri mu bicyaro. Bari wambaye nk'abayobozi. Umva nyine mwabishaka. Waje gukora iki? Umva nyine mwabishaka. Kwikura. Urakora iki? Gera kunambara nawe. Urakora iki hano wakagabo? Reba iyi foto. Urakora iki hano? Uri gukora iki hano? Ngenda kumufotora Ama Instagram. Imyenda si yanjye. Instagram ifoto bagaragaye umukozi wawe. Urayikoresha? Ukoresha Twitter? Oya, ntawe, ntabwo ari wowe mama. Nabyo. Njyewe bana nawe. Ukoresha Twitter koko? Sohoka, sohoka, genda. Ukoresha Twitter? Sohoka, sohoka, genda. Akuzaba bunini abakiriya. Bare kabiri wagiye kuyikuramo. Sohoka. N'ikindi gihe ntuzongere, washinga. Ntabwo nkunda ibyo kwa musa kwa musa. Nakweka nkwereke ntukakaka. Uko ahe? Kosha. Umva, hagarara hano. Soni. Niba kubyuka ugiye kujya unyinjira mu rugo Bare rwawe. ntabwo nyine nkubwira. We niba ushaka ko ngufotora, ubwo Ushobora ndagufotora. gukandagira amavunja nkayatubunyura. Ubwo Winjira ari ujye. Ubwo ndagufotora TikTok kuko naba numye mfotora. Ntabwo ari mwe mumfubura amazu munyima. Oya, reka, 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 reka. Gusa ayo mafoto yose nafotoye, imwe zigura 12. Bari imbere. Njyewe iyo umuntu amaze gukira, ingegera zose ziruka. Wabona hano wafotora na mwajya mujya gufotora ku za kiliziya cyangwa mu Njyewe nkubwiye ngo umuntu ushobora kugu we. Wa mugabo, reka nkubwize ukuri. Nagukubita pe. Oje igipangu cyawe niba ukinyirukanyemo nkivuyemo, ahandi ndi kuri kaburimbo, uri kunyumva neza? Kandi ikindi, ntukomeze kumvogera, wa mugabo. Ugiye kunsuzugura iwanjye? Nta muntu ujya winjira hano uretse wowe wahasuzuguye gutyo ukinjira uko wiboneye. Nkubwiye ngo njyewe ntahantu ushaka gufotora amafoto ye, ngiye kuyempurima nyazana nyamuhe. Wa mugabo. N'amafoto ya TikTok, mufotora Instagram, mufotora na Twitter ariyo ya nyuma. Wa mugabo we, waba umukameramani, waba umufotozi, waba ibiki, ibyo ntibindeba, ariko ndakwiyamye n'undi munsi. Akazi nkuru kazi. Akukora kose ntabwo kandeba. Ndakubaza, akazi nkuru kazi. Karamaze. Reba icyicaro imana ikubira. Karamaze wamba. Urakizi? Karamaze. Reka mbwire ntuze we. Reka mbwire. Hano baza gusaba ho. Umva, ntubone Reka mbwire ngana guca kugira ntuze ngo we. Reka mbwire. Mwe mundira ibiryo by'abana. Utahagarara ntwara sha. Mwe mundira ibiryo Ubu by'abana. ngiye gufotora minisitiri. Fotora ibone wahe wa mugabo. Imbwa. Cyane, Imbwa. cyane, cyane, Imbwa. washi. Imbwa. Ako urashaka. Imbwa, imbwa, wa mugabo, imbwa. Ndagukubita. Baba we, ukanga ntumuzi, ukanga ntumuzi, wangegera, wangegera we.